Nagarukiye mu wa kabiri segonderi, yego. Hano muri santere turifashije, nta kintu tubuze, turoga, tukambara, tugacya rwose. Imana ibaha umugisha abanyamakuru. Ntago nari mbazi, ndabamenya. Wowe ngo witwa? Joyce Wamushima Joyce. Joyce, ufite imyaka ingahe se, Joyce? Joyce, ufite imyaka ingahe? 14. Ariko ngo mukaswe yagukozeho? Yankoze. Ubu ngubu mfite imyaka Ingahe? 17. 17. Ego, nigaga i Kigali kuri ADB Nyarutarama, maze none yarandoze, nariyakiriye. Imana nisigaje kwikorera ibyayo. Shumi cyanjye waje gatanga amakuru. None se waje kubwirwa n'iki ko warozwe? Ni papa wanjye yarabimbwiye. Arakubwira ati mukaswe yarakuroze? Cyane rwose. Yakubwiye ko yakuroze iki? Urwangaro. Iyo uvuze urwangaro biba bivuze iki? Kubita. Joyce we! Karame. Muri ubwo bikaze. Ni ibintu biba bikaze nyine, ariko biranoroshye da, ntago bikaze cyane, ntago biteye ubwoba. Ubuzima busanzwe ukora iki se? Ntacyo, nukwirirwa banyihera ako kajana nkajya kunywa amata, nta kindi. Ariko nanjye nkunda imashini y'umushinwa, hariho igihe imeneye amafaranga nkagenda nkigura ayo mavuta, imyenda by'abakobwa bakenera. Imashini y'Abashinwa ni iyihe ubwo? Kigabarezi. Umwana w'umukobwa nkawe kibyaba? Nyikunda kubi, wagira ngo barakingose. Cyangwa nacyo ni urwangaro bakurogeye? Aya ni ikigabarezi. Ese wumva nk'intumbero yawe ari iyihe, Joyce? Intumbero, numva nyize nafasha abarwayi batumeze kimwe. Resitora ko umuntu akurebye, cyangwa ni burake, umuntu akurebye abona ko nta kibazo ufite. Ikibazo kirahari, banjyanye Ndera, bampaye imiti yanteye allergie, usinze amaherezo. Iyo bwije utaha mu rugo ariko? Naha hariya kwa mubyara wa papi wacu ni Rukoma. Mukadata se, mukaswe aracyariho? Aracyahari, nta n'aho azajya. Ko murabona ukuntu mu mfoto ye natari nishyira ku kiroso. Kujya ku kiroso ni ukugira gute? Natari najya kwiyambarira neza, ko niyambarire byihaye. Buri wese ubu wumva nk'intumbero zawe ari izihe, Joyce, ku ruhande rwawe? Intumbero zanjye, Imana inyujije nkakira, nkabona nyine ku mufuka urabyimbye, nafasha abantu abo tumeze kimwe. Ubundi ntabwo ari burake, nabafasha. Hari n'abandi bose mbona duhura mu muhanda, naba mfite akantu nkabaha, nta kundi. Ariko n'umurasita? Nta kundi, umugi nyine wanyigishije uburasita, kandi nkiba iwacu nari umukobwa witonda cyane. Ubu iyo utabonye icyo giceri cyo kujya ku mashini y'Abashinwa? Ntabwo ari kujya ku mashini. Iyo maje kunywa icyayi nkabona hari igisagutse, nibwo nyijyaho. Iyo ntacyo mfite ndabyihorera. Kiryana nk'ikigeragezo. Kirakurya ukumva umutwe urakuriye. None se ntabwo twayasoza? Use wari? Ntabwo nariye. Imana, imana ngurira ngibiko 700 twadukuze. Kandi hari igihe twazahura nakize. Mbese Joyce, ntabwo abahungu bajya bagushuka wenda? Reka, ndabahakanira bakavuga ngo Abahungu bagushuka ngo iki? Baravuga ngo ati ngo njagara Joyce. Ari n'ubivuga? Dore umushinwa ubu yari aje gupakurura ibyuma bye. Ko Joyce Karama. Ntugatukane. Ntabwo nzongera. Akaba abamotari bagiye mu kazi. Abamotari byo buriya ujya guhara ifoto. Bamara ifuti ivuye wavuze nijoro. Siba urumva uzi ko ari abanyamakuru wari wambaye. Joyce, ngaho reka tukureke ujye kwikinira ikiryabarezi, nako ubanza ujye gushaka icyayi.